nk'uko umubiri wacu tuwugaburira niko dukeneye kugaburira umuntu wacu w'umwuka ari wo w'imbere kugira ngo akure akomere yirinde. Tubahaye ikaze mu biganiro by'umugati w'ubugingo aho dusangira namwe ijambo ry'Imana. Kugira ngo dusome muri Yohana 6:35, Yesu arababwira ati, "Nijye mutima w'ubugingo, uza aho ndi ntazasonza na hato, n'unyizera ntabwo azagira inyota na hato." Yesu ashimwe. Aya ni amagambo umwami wacu Yesu Kristo yavuze amaze gukora igitangaza cyo gutubura umugati akagaburira abantu benshi. Nyuma y'igihe gito abantu benshi baramukurikira badatewe nuko bamukunze. Atangazwa n'ibyo ababonyeho, arababwira ati, "Nijye mugati w'ubugingo. Nubwo rwose muje gushaka imigati n'ibitangaza, iyo mbarebye ndasanga mukeneye kwakira umugati w'ubugingo." Haleluya, Yesu ashimwe. Kuko rero umwami wacu yavuze ko ari umugati w'ubugingo, nuko yabonaga ko abantu bakeneye indi migati bamukurikiye ari benshi, bitewe wenda n'inzara n'ukuntu bari bamwiriwe inyuma hari, ariko akababwira ati, "Ikirenze ibingibi muri kureba mushaka, hari ikindi kintu mukeneye umugati w'ubugingo ari woge. Kuko mu butayu narawutanze, ba sogokuruza banyu barayiriye ariko barangije barapfa. Icyo mukeneye ni ukwakira umugati w'ubugingo kugira ngo mutongera kugira inzara." Ushobora kuvuga uti, "Kuki umwami wacu yabivuze? Ko mbona dusonza nubwo twizeye tukagira inzara? Umuntu ko yaremwe mu mubiri ariko bigomba kumera, kuko yavuze ngo niwe mutima w'ubugingo." Yabivuze gutyo kuko umuntu akozwe mu mubiri akongera agakorwa no mu bugingo. Yesu ashimwe. Umwami wacu rero arengera umubiri akareba n'ubugingo bwacu ko bushonje. Haleluya. Uyu munsi Imana ishobora kukureba ikandeba ikamenya ko dushonje. Umuntu rero yaremwe mu buryo bw'umubiri, ubungubu bushobora gutuma umenya ko uyu nguyu ari umugore, umugabo, umuzungu, umwirabure, umuremure, umugufi, mbese ibyo turebesha amaso yacu. Ariko nagira ngo nkubwire ko hari undi muntu w'imbere w'umwuka wakijijwe, wakiriye agakiza, akenera kurya. Akarya iki? Turya ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe. Ni ukuvuga ngo hari inzara ishobora gutera mu muntu igatuma ananuka cyangwa se akarwara bitewe n'ukuntu atariye. Dukenera kurya rero no mu mwuka. Kuriya tugaburira umubiri wacu, tukawuha amazi yo kunywa, tukawambika, dukeneye no kwita n'umuntu wacu w'imbere, kuko ari we Imana ireba kuruta. Kuko uyu twambaye azabora, azapfa, ariko ikintu kizasigara mu muntu iyo umuntu yapfuye bakamusezera, ubugingo bwe burasigara. Busigara rero bumeze bute? Busigara aho bugomba kujya bwagenewe. Iyo umaze gukizwa rero mwene data, ukenera iki? Ukenera kurya. Tugaburirwa rero dute? Tugaburirwa binyuze mu ijambo ry'Imana twumva. Nk'ubu urimo kunyumva, urimo kugaburirwa biturutse mu bihamya bitwemeza ko Imana ihari ku bayiringiye bose. Hari ibintu Imana ishiraho, ukuri kwayo ari ryo jambo ryayo, bigatuma tugaburirwa tukaba abantu bahagaze neza. Iyo wagaburiwe ntabwo wongera kuba umuntu w'umunyantege nke mu mwuka. Yesu ashimwe. Ujya wita ku mwuka wawe. Umwuka wawe niwo ugomba kuza mbere na mbere. Kuri umuntu agaburirwa akivuka, uruhinja rukamenya gushakisha amashereka rukayanywa ntawe rwigishije, bityo rukagenda rutozwa kunywa amata y'inka, rukagenda rutozwa kugaburirwa ibiryo bitandukanye kugeza ubwo rwiga kwitamika rukarya, noneho rukazavamo umuntu mukuru, umuntu ukuze. Yesu ashimwe. Niko rero natwe iyo dukijijwe, twavutse ubwa kabiri, tugomba kugira inzara yo gushakisha umutima w'ubugingo, tukagaburira ubugingo bwacu, tukabika ijambo ry'Imana mu mutima wacu kugira ngo tudacumura kuri iyo Mana. Niyo mpamvu ijambo ritubwira ngo ni itara rimurikira ibirenge byacu. Inzara yo mu mubiri kuribaho, habaho n'inzara yo mu mwuka. Kuri iyo umubiri ikemurwa n'ibiryo, niko natwe dukemura inzara yo mu mwuka mu kugaburira umwuka wacu iby'umwuka. Haleluya. Turasonza rero mu mwuka, tukanyoterwa mu mwuka. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo, "Nijye mutima w'ubugingo, uza aho ndi ntazahongera gusonzaho na hato, n'unyizera ntabwo azagira inyota na hato." Muri Amosi 8:11 aravuga ngo, "Dore iminsi izaza, niko Uwiteka Imana ivuga, nzatera inzara mu gihugu, ntizaba ari inzara y'ibyo kurya cyangwa inyota yo gushaka amazi, ahubwo izaba ari iyo kumva amagambo y'Uwiteka." Haleluya. Yesu ashimwe. Amagambo y'Uwiteka niyo tugomba kunyoterwa. Nk'uko imparakazi yahagizwe ishaka imigezi, niko imitima yacu
igomba kwahagira ishaka iby'Imana. Umwami wacu Yesu Kristo rero nawe yigeze kugira inzara. Muri Luka 4 Yesu Kristo agiye mu butayu, agiye gusenga iminsi 40 n'amajoro 40. Satani aramwegera atangira kumushuka, ariko aramusubiza muri Luka 4 kanamubwira ati handitswe ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'ijambo ry'Imana. Satani yakwamugerageresha ibiryo, nawe arimo arashaka indya z'umwuka kugira ngo agaburire inda y'umwuka abashe gukomera, kuko iminsi yari igiye kumukomerana. Haleluya, Yesu ashimwe. Petero wa mbere 2:2 aravuga ngo mumere nk'impinja zivutse vuba, mwifuza amata y'umwuka adafunguye, kugira ngo abakuze abageze ku gakiza. Haleluya. Uko rero tuvutse mu mwuka, tuvutse ubwa kabiri, tugomba no kumera nk'impinja, tugashakisha amata, bisobanura uburyo twumva mu ijambo ry'Imana, hanyuma tukarya n'ibikomeye, tukaba abantu bakomeye mu mwuka, tugakura. Birababaza cyane rero iyo umuntu murebeye hanze ukabona n'umuntu w'umugabo cyangwa se umugore, ariko yajya kuvuga ibintu kumva n'umwana. Hari ubwo rero mu mwuka natwe tumera dutyo. Yesu ashimwe. Kuriya mu mubiri umuntu ashobora kurya neza bikamugiraho ingaruka nziza, cyangwa yarya nabi bikamugiraho ingaruka mbi. Niko no mu mwuka bigenda. Yesu ashimwe. Ingaruka nziza rero zo kurya neza ni iki? Nuko ugera ahantu ugakura, umubiri wawe ugakura neza, ntugire icyo ubura, nturwaragurike indwara zose. Niko rero no mu mwuka iyo tugikizwa tukagira amahirwe yo kugaburirwa neza ijambo ry'Imana, yanzara n'inyota yo gukunda amagambo y'Imana, atari inyota yo gukunda iby'isi, atari inyota yateye muri iyi minsi abantu bakitirirwa izina ry'Imana ariko bakanyoterwa isi, bakanyoterwa imigezi itari y'Imana. Haleluya. Muri Amos 8 hatubwiye ngo ahubwo izaba ari inzara yo kumva amagambo y'Uwiteka. Iyi niyo nzara tugomba kugira mu gushakisha Yesu, tukakira umugati w'ubugingo buri munsi. Haleluya. Niyo mpamvu Yesu yabwiye abigishwa be bamubwiye ngo twigishe gusenga, aravuga ngo mujye musenga muvuga mutya muti duha umugati dukwiye uyu munsi. Haleluya. Kurya wita kugaburira buri munsi umubiri wawe, niko na buri munsi ugomba kugaburira ubugingo bwawe. Nk'ubu ushobora kugaburirwa uri mu kazi, ukagaburirwa urimo kugenda modoka, ukagaburirwa urimo kumva ibyo abandi batumva, ukagaburirwa mu gushakisha iby'Imana, ukagira inyota n'inzara yo kumva amagambo y'Uwiteka. Nuko bakura neza mu mwuka, bene data. Ariko birababaje kubona umuntu ashobora kubona ubugwingira afite mu mwuka ariko ntashaka igisubizo. Haleluya. Kuri umwana yagwingiye bamufata bakamuha gahunda nziza, bakamutekera imboga, bakamuha amata kugira ngo ave mu mutuku. Haleluya. Niko tugomba natwe kwireba, turakuze bihagije. Uyu munsi abantu barizwa n'ibyo bagaburiye bakivuka, bakarizwa n'ibintu bagiye bakura ku nzira mu kurya. Ariko nagira ngo twibukanye ko Imana yacu ari amahirwe menshi. Uyu munsi birashoboka ko watangira kwita ku bugingo bwawe, birashoboka ko watangira kugaburira umuntu wawe imbere, birashoboka ko washakisha ijambo ry'Imana ukarya ibikwiriye kugira ngo uve mu bugwingire bw'umwuka. Haleluya, Yesu ashimwe. Niyo mpamvu mu Bakorinto ba mbere 10 havuga ngo nkiri umwana muto navugaga nk'umwana muto, ngatekereza nk'umwana muto, nyibwira nk'umwana muto, ariko maze gukura mva mu by'ubwana. Haleluya. Ijambo ry'Imana rikongera kavuga ngo bazabamenyera ku mbuto bama. Yesu ashimwe. Umuntu yari mukuru mu mwuka umumenyera ku mbuto, yari mukuru mu mwuka umumenyera ku byo avuga n'ibyo akora, yerekeza ku ijambo ry'Imana, akemera gutsindwa, akemera gukosoreka, akemera kureka ibyaha kubera ko yanze kugwingira mu mwuka. Birashoboka ko wasonza Imana, akira umugati w'ubugingo uyu munsi. Yesu yaravuze ngo duha umugati dukwiriye uyu munsi, ibiryo bidukwiriye uyu munsi. Haleluya. Niwe w'ubugingo dukeneye kugira ngo ubugingo bwacu tubashe kubutaramira buri munsi, tutazajya nyuma y'ahandi hantu aho Imana itadushakaho. Ni ukuvuga ngo dukeneye kugaburirwa buri munsi. Yesu ashimwe. Hano rero ni ku meza y'Imana tuzajya dusangira umugati w'ubugingo uko Imana idushoboje. Tuwusangire, tuwigeho, tuwusengemo. Haleluya. Paulo yandikira Timoteyo urwandiko rwe rwa 2 mu gice cya 3 umurongo wa 16 na 17. Ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu, kumwemeza ibyaha bye, kumutunganya no kumuhanira gukiranuka. Kubera iki bene data? Umurongo wa 17 kugira ngo umuntu w'Imana abashitse afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Haleluya, Yesu ashimwe. Kugwanya ukugwingira k'umwuka ni ukugira ngo ube umuntu ashitse mu kwigishwa n'iryo jambo ry'Imana,
mu kwemezwa ibyaha. Haleluya. Kugira ngo ubashe gukura ugomba kuba ahantu ukumva ijambo rikwigisha, rikwemeza ibyaha byawe, rikwigisha wowe umuntu. Haleluya. Rikwigisha gutunganya no gukiranuka. Yesu ashimwe. Niwo mumaro w'ijambo ry'Imana. Nuko twagwanya kugwingira, nuko inzara y'umwuka yashira, tuzaba abantu bigishijwe, tuzaba abantu bemera ibyaha kubivamo, tuzaba abantu bakiranuka kubera ko umugati w'ubugingo uhari. Kugwingira k'umwuka rero kubaho, nagira ngo uyu munsi nkubwire ko Imana ari amahirwe menshi. Ntacyo bitwaye ibintu wagiye wigishwa bikwica, ntacyo bitwaye ibintu byose wagiye unyuramo, ariko uyu munsi birashoboka ko wava mu mutuku nk'ababana, ariko ukaba umuntu ashitse. Haleluya. Ibashe gukora iby'Imana ishaka byose, imirimo ishaka. Abakorinto ba mbere 3:2. Haleluya. Havuga ngo nabaramije amata, sinabagaburira ibyo kurya bikomeye, kuko mwari mutarabibasha, kandi nanone ntimurabibasha. Haleluya. Imana izi urugezo ugezwemo, iraruzi. Niba uri umuntu ukinywa amata izayaguha. Niba ushaka kuramizwa amagufwa, nabyo bizamenyekana kuko uzaba warakuze. Yesu ashimwe. Haleluya. Kudakura mu mwuka nabyo bibaho, ariko tuzakumenyera ku mbuto. Tuba abantu bakiri umugati w'ubugingo. Rero uyu munsi urashonje, ufite iyihe nzara? Hari inzara n'inyota biba mu bantu kandi bitiriwe izina ry'Imana, ugasanga bashonje isi, banyotewe isi. Inzara ufite y'amarangamutima yawe yaba ashingiye ku ijambo ry'Imana rigukosora, rikwemeza. Tugomba kuba abantu bashonje ijambo ry'Imana. Haleluya. Niyo mpamvu Zaburi ya 81:11 aravuga ngo ni jye Uwiteka Imana yawe, wagukuye mu gihugu cya Egiputa, asama cyane nduzuza akanwa kawe. Haleluya. Yesu Kristo rero niyo mugati w'ubugingo, niyo dukwiriye gukurikira. Imigati tuzayirya ariko izashira. Icyo dukeneye ni ukwakira umugati w'ubugingo. Uyu munsi nagira ngo ugire inzara n'inyota yo gukunda iby'ijambo ry'Imana, kugira ngo ubashe kuba umuntu ashitse, afite ibikwiriye, abashe gukora imirimo y'Imana. Yesu ashimwe. Ikibazo nibyo urimo urarya muri iyo nzara yawe. Haleluya. Yesu ashimwe. Yesu n'umugati w'ubugingo. Urakoze kubwo gufata akanya nk'aka. Nagira ngo dusenge. Imana yuzuza inda yawe, warushonje. We kwirukangira imigati ureba gusa, ahubwo Imana izi ko ushonje umugati w'ubugingo. Nagira ngo dusengere hamwe. Mana yacu, ndagushimiye kuko watwemereye umunsi tukaba hamwe kuri aya meza yawe, ameza aho dutegura ibiryo bidukwiye uyu munsi, ariko twasanze ari wowe ubyuzuza. Mana, muri we ngo turigishwa, tukamenyeshwa iby'ibyaha, tukabasha kuba abantu bashitse bakora imirimo yawe. None Mana, uratubwiye muri Zaburi ya 81 ngo twasame cyane, nawe uruzuza akanwa kacu iby'umutima wacu usaba. Nta kindi dusaba, ni wowe. Ni wowe wadukiza inzara n'inyota y'ibiri mu isi, iby'imibiri yacu ihurumbira. Ndakwinginze kugira ngo uduhaze. Haza umutima wanjye, uhaze n'umutima wa mugenzi wanjye. Urakoze kubitwemereye Mana. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Amen. Nagira ngo nsengere umuntu ariko ashaka kwakira umugati w'ubugingo. Wari umaze igihe ushakisha icyagukiza inzara wari ufite n'inyota, uko kumva hari ikintu ubuze, nta kindi ukeneye mu bugingo bwawe atari ukwakira umugati w'ubugingo. Uko kumva inzara wari ufite, ukirukangira inyuma y'ibintu nk'uko mubwiriza yavuga ngo byose ni ubusa. Nasanze ngo ari ukwirukangira inyuma y'ubusa. Ukeneye kwakira umugati w'ubugingo, ni wowe wonyine waguhaza. Nagira ngo usubiremo aya magambo, uvuga uti Mwami Yesu, warakoze kwemera kuba umugati w'ubugingo. Uyu munsi nguhisemo, uzunyuzure. Ndasamye cyane kugira ngo umpaze inzara n'inyota nari mfite. Najyaga njya kurira ahandi, nkanywera ahandi, ariko uyu munsi nkwakiriye nk'umugati w'ubugingo. Nkwakiriye nk'imbaraga zigiye kumbeshaho, nk'ukuntu wabwiye Satani ngo umuntu ntazabeshwaho n'umutsima gusa, ahubwo azabeshwaho n'ijambo ry'Imana. Nsanze ari wowe nkeneye ijambo, nsanze ari wowe nyotewe, nsanze ari wowe nshonje. Ngwino, ndakwakiriye. Urakoze kuza iwanjye, urakoze kunkoramo umurimo wawe. Ndakwemereye kugira ngo ngire umuntu ashitse. Amen.
Bakunzi b'ibiganiro by'umugati w'ubugingo, turabashimiye kubwo gufata umwanya wo gusangira natwe ijambo ry'Imana. Dufite kwizera ko umwanya twagiranye uri bugire icyo utumarira twese mu mwuka, uko twatangiye tubivuga. Imana iduha umugisha naho ubutaha.